guhagarara kw'ibice by'umubiri ndetse n'ubwonko. Urupfu. Ibi byatangiye ku mugabo bita Abel igihe yari amaze kwicwa na mugenzi we bita Kayini. Urupfu ni kimwe mu bintu bikomeye kandi bikomeye gusobanukirwa mu buzima bw'ikiremwamuntu. Kuva na kera abantu bagiye bibaza ibibazo byinshi bijyanye n'urupfu. Urupfu ni iki? Kuki abantu bapfa? Bigenda bite mbere na nyuma y'urupfu? Ese hari uwapfuye imbere ku isi? Ibi bibazo byagiye bishakirwa ibisubizo n'abahanga mu buvuzi, abashakashatsi n'abanyamateka ndetse n'abanyamadini. Nabashimiye mukomeje kudukurikira ku rubuga rwacu #320 TV. Ikiganiro cyacu Amabanga. Nakwibutsa gukora subscribe. Uburyo bwa siyanse, urupfu rusobanuye ihagarara rya burundu z'umubiri, cyane cyane ubwonko, umutima n'ubuhumekero. Iyo izo ngingo zitagikora, umubiri uba utakibasha gukomeza ubuzima. Muri iki cyegeranyo ngiye gusobanura uburyo burambuye urupfu, uko umubiri uhinduka mbere na nyuma yabwo, uburyo urupfu cyane cyane ku isi rubaho, amateka n'inkomoko y'inyigisho ku rupfu, ibitekerezo by'abashakashatsi ndetse n'inkomoko zifashishijwe. Urupfu ni iherezo ry'ubuzima. Ku muntu rubaho iyo umubiri utagikora ndetse ibice by'umubiri byahagaze burundu. Iki gihe nta gice kiba kigikora. Mu buvuzi, urupfu rugabanyijemo ibice bibiri by'ingenzi. Hari urupfu rusanzwe, clinical death. Ibi bibaho iyo umutima uhagaritse gutera kandi umuntu agahagarika guhumeka. Hari igihe umuntu ashobora kongera kubyuka hifashishijwe ubufasha bwa gihanga bwa muganga, gukanda umutima CPR cyangwa se gukoresha imashini. Igice cya kabiri ni urupfu rw'ubwonko, brain death. Ibi ni igihe ubwonko bwose buhagarika gukora burundu. Nubwo hari igihe imashini zishobora gukomeza gutuma umutima ukora by'agateganyo, umuntu aba atagishobora kubaho. Tugiye kureka ku mateka n'inkomoko ndetse n'inyigisho ku rupfu. Kuva abantu babaho ku isi, urupfu rwabaye ikintu gikomeye cyane abantu bagerageje no gusobanukirwa. Mu bihe bya kera abantu benshi babonaga urupfu igihano cyangwa se ikintu gifite imbaraga zidasanzwe. Mu Bugereki bwa kera, abanyabwenge nka Socrate na Plato baganiriye ku rupfu, igikorwa cyatandukanye hagati y'ubuvuka. Mu buvuzi bwa none, urupfu rwatangiye gusobanukirwa hifashishijwe imikorere y'umubiri, cyane cyane nyuma y'imiterere ndetse n'iterambere ry'ubuvuzi gusuzuma ubwonko n'umutima. Abanditsi bazwi cyane mu ngingo z'urupfu harimo Elizabeth Kubler-Ross, banditse igitabo cyitwa On Death and Dying, gisobanura ibyiciro bitatu umuntu anyuramo mbere yo gupfa. Undi wabyanditseho amwita Sherwin, wanditse How We Die, asobanura uburyo abantu bapfa bitewe n'impamvu zitandukanye. Asobanura uko umubiri uhinduka mbere y'urupfu. Mbere y'urupfu umubiri utangira guhinduka bitewe n'uko ingingo zawo zigenda zicika intege. Igice cya mbere ari ukugabanuka kw'imbaraga. Umuntu ashobora kurushaho kunanirwa, gusinzira cyane, kutongera gukora ibikorwa byinshi. Hari uguhinduka k'ubuhumekero. Hari igihe umuntu ahumeka gahoro cyangwa se mu buryo budasanzwe. Guhumeka gushobora kujya guhagarara akanya gato hanyuma kukongera. Hari ugukonja kw'amaguru n'amaboko kubera ko amaraso yibanda mu bice by'umubiri ari mu mutima, ubwonko. Amaboko n'amaguru bitangira gukonja.
kugabanuka kw'inzara n'inyota. Abantu benshi begereje urupfu bagabanya kurya no kunywa. Impinduka mu mitekerereze, abatabivugaho rumwe bakajijinganya cyangwa se bamenya aho bari. Uko umubiri uhinduka nyuma y'urupfu, umubiri ugenda uhinduka kugira igice cya mbere ari ugukonja k'umubiri. Nyuma y'amasaha make ikayitangira gukomera no kongera imbere y'uko yoroha. Hari uguhinduka kw'ibara ry'uruhu, amaraso agenda yibanda mu bice byo hasi bigatuma hari impinduka z'ibara. Hari ukubora k'umubiri, utunyabuzima nka bagiteri dutangira gusenyuka gahinduka uko igihe kigenda kirangira. Impamvu nyamukuru zitera urupfu harimo heart disease, indwara z'umutima, stroke, ibibazo by'amaraso yo mu bwonko, kanseri, diyabete ndetse na chronic obstructive pulmonary disease, indwara z'ubuhumekero. Hari impanuka zo mu muhanda, hari indwara zandura nka malariya cyangwa se umusonga. Ese ninde wapfuye bwa mbere ku isi? Iki ni ikibazo kigoye gusobanura muri siyansi. Nta nyandiko cyangwa se ibihamya usibye mu myemerere imwe n'amadini bavuga ko hari abambere bapfuye ndetse akaba ari naho inkomoko y'urupfu yatangiye. Ariko siyansi yo ivuga ko urupfu babayeho kuba ibinyabuzima byatangira kubaho. Banavuga ko bishoboka kuba hari ibinyabuzima byapfuye kera cyane baho. Gusa ibitekerezo by'abanditsi n'abashakashatsi nka Elizabeth Kubler-Ross yavuze ko abantu benshi banyura mu byiciro bitatu mbere y'uko bemera ko bapfa. Hari uguhakana, uburakari, gushaka ubwumvikane, agahinda, kwemera. Iyo ni impano garagaza mu mutima. Sharon B we yavuze ko urupfu ari igikorwa cya biologiya, aho umuntu uhagarika gukora. Urupfu ni iherezo ry'ubuzima, nubwo rutera ubwoba cyangwa se agahinda. Ni kimwe mu bintu karemano bibaho mu kinyabuzima cyose. Sayansi yemeje ko umuntu kamere apfa. Hari impinduka nyinshi zituma abantu bapfa. Hari ugusobanukirwa urupfu bifashishije abantu kurushaho, hari ukumenya ubuzima no kwiyitaho. Ndabashimiye